turabasubije mwese abadukurikiye kuri iyi cano yacu muri aka kanya tugiye kubagezaho amakuru ajyanye na stt tata ndetse na forutuneri teya niba uri umwe mu bantu bambuye n'iyi kampani n'izi kampani mbabwiye iyi videwo ntigucike kandi iyo hari na mugenzi wabuze nawe waba warambuye n'iyi kampani mushiringa ino videwo kugira ngo nawe adacikwa n'aya mahirwe hari abantu benshi batandukanye bari bagiye babivugaho harimo abanyamakuru nk'aba kenisi na na badashimu ndetse murabizi ko na mutesesikove yagize icyo abivugaho agakora na vido zigiye zitandukanye agira icyo abivugaho yari yakomeje kugenda avuga ati nta kuntu abantu nk'abangaba baza mu gihugu ngo bakoreshe ibintu by'amanama bagerwa bafungura amawofisi mu gihugu arenga icumi batazwi mu gihugu kuko nk'uko bigaragara mwabonye yuko rdb rero yabahaye icyangombwa kandi koko abantu mwaba bari kubikurikira ari na mpamvu abanyarwanda benshi bashyiriyemo bagashoramo ayabo mwajyayo mubibona nk'uko ibintu byateye ku mateleviziyo babyamamaza bakaka icyangombwa cya rdb kuko njyewe mbabwire ibingibi nanjye nari nigereye kuri rdb njya kureba ko bizinesi yizewe na rdb naragiye wishyura inote ya bitanu ndayishyura ndareba ngendanye ndabwira urugero rwa tata nsanga tata irizewe ubwo rero nta kuntu rdb ajya gutanga icyangombwa gutyo ngo maze bafungure ibyicaro bigera muri bingahe mu munani gutyo bataramenyekana mu gihugu ko bakora ibintu bitemewe ku bw'izo mpamvu rero nagira ngo buri umwe wese wambaye n'iyi kampani muri izo mntu abwikore hababa esititi tata cyangwa forutineri teya uyu ni wo mwanya tugakurikirana amafaranga yacu niba ushaka gukurikirana amafaranga yawe wasiga nimero yawe muri komenti ukoresha kuri watsapu ubundi tukabasha kubiganiraho tukaba twarega aradibi aradibi ikabasha kwishyura amafaranga yacu nk'uko umutesesikovi yagumye ku avuga ati uko biri kose umutetsi isikoveya yari yabajije aradibi RDB ivuga yuko ngo aba bantu baba bakorera onorayini bigoye kubakurikirana ariko umutetsi isikoveya we akagira ati niba bigoye kubakurikirana mutaregeze mubamenya icyangombwa cya aradibi mwakibahaye onorayini bakurikirana neza bagasanga icyangombwa bagiye kukifata kuri rdb rero uko twagombye kurega aradibi tugashaka kumwavoka akatuburanira bakagaragaza uwo muntu bahaye icyangombwa kuko uwo muntu agomba kujya kuri aradibi kugifata mu ntoki ntabwo gitangwa onorayini bakurikirane aradibi bamenye ngo ninde bahaye icyo cyangombwa abe yabasha gukurikiranwa niba nawe rero ushaka kuba wakurikirana yawe siga nimero yawe ya watsapu ubundi tubashe kubiganiraho neza tubinoze dukurikirane amafaranga yacu ni ibintu byoroshye cyane ku buryo niba umuntu yatanga na se cyangwa igihumbi bitewe n'uburyo kitungana byakoroha cyane tukabasha kwishyura umwavoka akakurikirana urubanza ku buryo bworoshye nta mvune zirimo tufashiza hamwe tugafatanya nta bintu byo kugorana hazamo amafaranga make atarenze igihumbi abaye menshi ndakeka bitewe n'uko tungana hano hari gusanga umunani atanga magana atanu rero barakwambuye n'ibihumbi nk'ijana cyane n'abambuye za miliyoni gutanga inote y'igihumbi ni ibintu byoroshye tugakurikirana yacu kandi bari na bagenzi babo ziba bari muri bizinesi nk'izi ngizi wagiye usharinga nabo wabasharinga inovidewo nabo bakabona amakuru kugira ngo nabo badacikane murakoze ubwo ngubwo abantu muri tali munyandikiremo manimero muri komenti kandi ni uko manimero ikoreshwa watsapu kuko nibyo murakoze